radio ijwi rya rubanda. Ikiganiro mpaka ku birebana na statu y'ubucikacumu igice cya gatanu. Umucikacumu ni iki? Iyo statu y'ubucikacumu twe tuyumva dute? Ni izihe mpamvu zituma mu Rwanda hari abatutsi benshi bahatanira kubarirwa mu bacikacumu? Kuki abenshi biyita abacikacumu kandi atari bo? Kuki ubucikacumu ubu mu Rwanda bwatangiye kwigaragaza nk'ubuteka mutwe? Iyo statu y'ubucikacumu iha abatutsi izihe avantage cyangwa izihe nyungu? Ese birakwiye gukomeza gukoresha buhumyi iryo jambo ry'umucikacumu bigaragara ko mu Rwanda ritakivuga umuntu wese warokotse ubwicanyi bwahabaye? Radio Ijwi rya Rubanda yatumiye Abanyarwanda kuganira kuri ibyo bibazo bijyana n'icyo bita mu Rwanda rwa FPR Inkotanyi abacikacumu. Twatumiye mu rubuga rwa Twese abahagarariye amashyaka ari muri opposition hamwe n'abandi bari mu miryango ya societe civile hamwe n'abenegihugu ku giti cyabo, kugira ngo turebere hamwe uko iryo jambo rifatwa n'uruhare ruremereye rifite muri politike mkinagaza bwoko ya FPR Inkotanyi. Reka dutege amatwi igice cya gatanu cy'ibyavugiwe mu rubuga rwa Twese rwo kuwa gatatu tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2014 rwibanze kuri icyo kibazo kijyana na statu mvanguramoko y'ubucikacumu. Ariko reka duhe ijambo ntaganzwa Pietro, wari urangije? Ninde uvuze ngo namwibagiwe? Gasana. Ndaguhe ijambo ariko nyuma ya Thomas. Thomas yasabye, nanyuma ndahami nani. Okay. Donc ndaha ntaganzwa Thomas Minani Gasana. Okay. N'ubundi nshobora no kujya nguha ijambo na hagati bitewe n'ibyo bavuze mu gihe byaba bikureba, sibyo? Icyangombwa nuko utaje benterumpa bavuze ikintu. Ntaganzwa. Okay, murakoze kongera kunsubiza ijambo. Ndagira ngo nse naho mvuga cyane kubirebana n'icyo twita umucikacumu. Bigaragara ko iri jambo uburyahinduwe kubera politiki iriho. Abari ku buyobozi bararyitirira, babifata ko umucikacumu nyine ari umututsi wagomba kwicwa. Mbereho bigitangira Gasana yigeza nabivuga n'umuhutu bitaga ko yahigwaga nawe bamwitaga umucikacumu, ariko noneho baje kubisobanura ko ubungubu umucikacumu gusa ari umututsi. N'ejo bundi barabivuze kuri rebero bibuka abanyapolitiki bitabye Imana, harimo ba Madame Agata Uwiringiyimana, harimo Banzamurambaho n'abandi. Ariko ikiriho cya mbere abantu bagomba kumenya ni uko ni inyito FPR yahisemo. Ntabwo navuga ko yayihisemo kubera ko yakundaga cyane cyane abatutsi bari imbere mu gihugu, ahubwo yayihisemo kubera mbere na mbere inyungu zayo, kugira ngo igaragaze ko yo ariyo yagize icyo ikora ngo ibarengere, ariyo yahagaritse ababicaga. Noneho muri kugira ngo bacirekeshe abatutsi bashobora gutinyuka kuba bavuga ati ariko mutaratera ntabwo twicwaga, hari ubwo twari tubanye n'abahutu bene wacu, hari uko nubwo ibintu bitayishyashya ariko washobora gushaka uko yitwara yageraga mu rwego rwose rushobotse. Ibyo ni inkuru byabaye twanabonye, ntabwo ari impimbano. Bakavuga bati aba bantu ejo bundi bazatangira no kuvuga ko hari abahutu barenganye. Icyo gihe nibavuga ko hari abahutu barenganye, bizaba ngombwa ko bagomba kumenya ni bande bisha abo bahutu. Aho rero niho abenshi mu batutsi bari mu gihugu babaye nk'aho baguzwe, nibwo hatangiwe guhabwa bya bindi byose tubona, bahabwa ibyo abandi batabona,
utinyutse gushaka kugaragaza ko hari akarengane kabaye cyangwa se hari ikibazo gihari cyagombye gukosorwa nkuko gasana yiza atanga urugero rw'urya mugabo wafunzwe wahari ya munyakabanda Kigali ura no twashoboye kumenya ariko barahari benshi uko nge ndibuka n'intambara ikirangira nk'abantu batangira gufungwa muri za brigade noneho abantu bakagenda nk'abahutu bakajya kubara akabwa ati ko twabafashe rwose tukabahisha tukababuza iki kuki mutaza ngo mutuvugire bajya nko kuri za brigade icyo gihe bazitaga brigade basigaye zita mu station za polisi bagera bakabwa ati ariko mwebwe harye mwabatutse mwebwe ni kuki mutapfuye tawubwo nta mwebwe mwari muremere ni de ibyo byari ikosa rikomeye cyane uko bafataga MRND bakayigereranya n'abicanyi kandi MRND ubwabyo byarishya ku kwaryo ibyo rero byagiye biba ariko igikomeye muri byose ni ubutegetsi bwagose abaturage yaba abahutu yaba abatutsi yaba abatwa noneho bugiye kubagota ufata inzego zose zaba iz'ubutegetsi zaba iz'ubucuruzi baraziharira bamaze kuziharira basigara aribo nyuma y'Imana aribo bonyine bagaragara niho batanga ubuzima n'urupfu mu Rwanda nuvuga ngo niho batanga ubukene n'ubukire uwo bashatse baramukiza uwo bashatse baramukenesha ngira ngo mwamaze kubibona ko tibitinya ko bashaka no gufata umuhutu bakamwoza mu mutwe hari nk'abahutu bafite ahari ubwonko bahashize igifu akagenda ugasanga afite umwanya ukomeye kurusha umututsi cyangwa afite umwanya ukomeye kurusha umucikacumu nimunakurikira ndetse uzabona ko hari n'abasigaye bavuga rwose ukabona baravuga kurusha abacitse ku icumu cyangwa abatutsi bandi ugasanga nibo basigaye bavugira FPR nge ndibuka rwose hari umugabo wigeze azino rwose mu gihe bari bari gusobanura mapping report imaze gusohoka bari gusobanura uburyo ingabo za FPR zishe abahutu muri Congo umugabo arahagarara rwose wahoze ari umusirikare rwose ubu nabonye baramuhembye basigaye mwitango ni generali witwa Jerome atinyuka aravuga rwose ngo abantu bapfuye ngo nabishwe na FDLR cyangwa se abishwe n'amasasu yabaga ari kurwana hagati ya FDLR n'ingabo za FPR ngo zazigamije gucyura abaturage noneho ubwo urumva umuntu yavuga atyo wanakwibaza FDLR igihe yavukiye n'igihe iyo ntambara yabereye ugasanga ubwabyo ndibihura ariko kubera ko nyine yaje yabifashe mu mutwe ngo aze kubisobanura abantu bakari icyo bafata ariko tugarutse gato kugira ngo nzizimba mu ijambo najya mbabwire ngo ubundi ko ari ya jambo ryo bacika cumu FPR yabifashe kugira ngo yivane mu kimwaro cyuko yagize uruhare mu iyicwa ry'abatutsi bari mu gihugu mu kugira ngo ibyivanemo nta kindi kora nuvuga ngo nishaka kwigaragaza ko byose ari yabikoze yabarengeye ndetse ntibyanatinze mwabonye ko ku itariki 30 z'ukwa gatandatu mwaka 2013 Kagame ubwo yatinyutse nka president wa Repubulika ari we mukuru w'igihugu uhagarariye Rwanda kuba bayi president wa Repubulika tubugihagarariye ishyaka tubugihagarariye ubwami tubugihagarariye ubwoko nta n'akarere uburi umuyobozi wabari mu gihugu cyose haratinyuka ngo n'umwana w'umuhutu rwagomba gusaba imbabazi ni ukuvuga iki nuvuga ngo arashaka uburyo ashumurira abo batutsi badafite uburyo gutekereza ko bumve ko umuhutu babona ari umwanzi wabo na wa muhutu waguhishe na wa muhutu wakugaburiraga na wa muhutu wabwiraga abantu ati nyabu ni nguyu ntagomba gukorwa kuri we atongwe no mugomba guhera kubera iki kubera ko Kagame afite ubwoba yuko abo bahutu baramutse bashyize hamwe n'abatutsi ntabwo yamara kabiri nibyo Abudarakare yigeze avuga ati ibikorwa ku gice kimwe ni inyungu z'agatsiko kuko ntabwo nkanjye wabaye mu Rwanda wari mu Rwanda nabikozemo tushobora kumbwira ko abatutsi bari mu Rwanda barokotse sinzi ko bapfa kubona umututsi warokotse atararokowe n'umuhutu bivuga ngo ubwicanyi bwabaye itsembabwoko ryabaye ntabwo ushobora kurishyira ku bwoko
ahubwo nuko mu miryango no ku isoso birahaba aba bantu babicanye aba bantu babagize nabi hakaba n'abantu bagira neza ubwo rero tugarutse ngavuga nti iryo jambo FPR yaryihariye kugira ngo izibanganye kuri abahutu nabi bashobora guhabwa uburenganzira bwo kwibuka babo guhabwa uburenganzira bwo gushingura babo ibyo rero bikaba bisigaye ari iki bisigaye ari umurimo wacu twebwe nk'abanyapolitiki kubera ko biriya byose byabaye kujya muri iyo genocide be yaba ibyabaye mu Rwanda ibyabaye muri Kongo cyangwa handi n'ubi gikomeza kuba no kubera ku Rwanda rutigeze rugira politique hamye nta nzego zihamye zihari ibyo rero akaba ari byo twe tugomba guharanira akaba ndamva ngo shimira bwana Simeo n'aba bavandimwe baje ngo dusangire ibitekerezo kuwateguye ikiganiro nk'iki yagari ibintu byahoraho kugira ngo abantu bashobore kuza baganira twungurana n'ibitekerezo kuko bisaba ko abantu bicara tugasubiza amaso inyuma kuko hari abantu benshi k'abantu bavugaga za butare gikunguru cyangugu gitarama batashobora kumva ko inkotanya aho zari zicaka kubera ibyo bumva kuri radio n'amashyaka yo muri opposition yavugaga ariko intambara irangiye abantu batangiye kugendayo niho baje kubona ko ahubwo FPR aho yaciye yo yanicaga mu buryo buteguye kuko yararangizaga igahita inasibanganya ibimenyetso kandi abo yicwaga bagabazi noneho n'umututsi ntabwo yamurebeye izuba washatse kuvugisha ukuri ibyo rero byarabaye no mu gice cy'abantu bari mu gihugu bashaka kwica abatutsi iyo bashaka kwabwira ati gihe ukwica umututsi bakaba nawe ubabuza nabo bashaka kukwica cyangwa bakakwica ibyo byarabaye ni ukuvuga ngo rero abanyapolitiki nabone muri cyo duhaguruke dushaka kurya dukoresha ibishobotse byose ture buryo twahagarika ibintu aho bigeze byibura tushobore kugira icyo twaramira tuvuge duti u Rwanda rwejo ruzabe rumeze dute abo dusize bazarusange bate namwe abo muri societe civile namwe abigenga duhagurukije dushaka uburyo dufatanye ntabwo twakora ibiganiro tuvuga ngo uriya ngo uriya ngo uriya ngo tuvye ngo turabirangiza iki ni ikiganiro kinini iyi nisi ikomeye ariko igituma ibya Kagame byumvikana nyine ni bya bindi bavuga ngo nyirisuka nyine n'uyifite uyifasha ikirindi nuko ari ku buyobozi afite afatira ijambo afite abashukisha amafaranga abafite bavuvuze rakoresha ariko twebwe abanyarwanda twe bireba mbere na mbere rizwagombye guhaguruka nkuko radio ijwi rya rubanda itinyuka igahereza ijambo abanyarwanda bakisobanura n'abandi bashaka uburyo mu conference n'ibindi abangombwe duhaguruke tuvije tugiye mu gihugu upfapfe ukirakire ariko dushobore kurengera kuko nkunda gutanga urugero hari umudamu Sime waramuzi wabagaho mu Bwongereza uvuka muri Pakistan bitwa Buto yaremeye Musharafu ameze nabi yaragiye ajya kwiyamamaza Musharafu aramwicisha ariko urupfu rwe rwabaye igitambo cya demokarasi muri Pakistan yarapfuye ariko abari muri system yose ubugome bwose bwaze buhagarara kuko abantu bahise babona ukuri ubu Musharafu nawe yarafashwe arafungwa nuvuga ngo natwe nicyo tugomba gukora kuko ridahaguruka ntabwo Kagame cyangwa FPR abanyarwanda ntacyo bibabwiye bo bafite izindi nyungu bari kureba uko bavuga ngo hari cyaragombye kubabwira ihute kubera yuko ikibazo twari turiho ntabwo ugishubije nyine uri kure wagiye ahubwo mu rwego rundi narwo twateganyaga kugeraho bwo kuvuga tuti byagenda bite dore ni rwo ko nashatse kubifatira rimwe kubera umwanya w'igaranye yewe twari nahisemo ko tugenda sistematikoma nicyo tugomba kukigeraho twabigenza dute birebara n'ibyo ngibyo mwavuze byo gucika cumu ijambo rimwe nuko FPR yabifashe nyine kugira ngo izimanganye ibyo yaba yarakoreye abahutu kugira ngo karengane k'abahutu kadashobora kugaragara nibyo uretse FPR abacika cumu bo cyangwa se abatutsi bo babibona bate twabonye yuko amfite ibintu byose bitagerekwa gusa ngo kuri FPR kuko hari ibyo itabahatira twari tukiri kuri ka ya Abdalla kuko nibura hanashobora kudusubiza akabitura akaturangiriza atubwira ati njyewe nibara mu bacika cumu ati kubera yuko iyo mba ndi mu Rwanda icyo gihe nanjye ntakabuza bashoboraga kunyica nagira ngo mpe ijambo ukurikiyeho Thomas nawe agira icyo bivuga ariko ntaganzwa wewe ntutubwiye urareba ugasanga duhereye ku byo twavuze mbere birebana no kurokoka enevenomi yariyo yose ibabaje nk'iriya umugabo witwa Abdalla akwiye kwibara mu bacika cumu
Reka Thomas avuge narangiza ndonya na kijambo rimo bisobanura mfite umwanya munini. Ye murakoze cyane kuko nkuko abantu bakomeza kubishima bi ni byiza kugira ngo turebe ukuntu twazabona amagambo tujya dukoresha tuvuga rumwe abantu turi mu gihugu kimwe tukaba dufite amagambo twavanye mu gisekuru kimwe birababaje kubona rero tuyavuga tuyinterpreta ku buryo butari bwo bumwe abacika donc gucika ku icumu abarisobanuye rwose hatanzwe ingero nyinshi ubu ka précis ka specific niyo witwa budara cyangwa se mugenzi we wundi cyangwa se undi wundi waba warabaye muri situation simi nk'iyo ge ku giti cyanjye ni cyanjye ntabwo namwita umucika cumu kubera ko ari mu rwego rumwe na Kagame yagiye gufata intwaro atera igihugu cyamubyaye ashaka igisubizo wenda cyashobora no kuboneka mu bundi buryo ariko ibyo wenda simbitindeho cyane ndavuga ko yari mu bateje icyo kibazo nkaza accident rero twavuze za mabisi cyangwa se za matren cyangwa se z'indege cyangwa se za terorisme na za hospital ibyo bintu byabaye uri ku rundi ruhande ari ku rundi ruhande wenda niyo kuvuga budara mvuga undi nkawe ntabwo rero wavuga ngo warokotse siki ahubwo nawe wari uri kurasa wavuze ngo yenda tuvuge niba utaranarashe ariko wari muri kampi y'abarasa wenda wikorerera amasasu murezi ko wenda hari nigeze no kumva ngo nije uri general ariko yenda ntitubitindeho kandi byitwe ko ari urwenya rwo kugira ngo tuganire turangize bikaba rero amfite mu by'ukuri ushatse umuntu yanabigereranya yanabivuga no ku bandi bose umuntu ahantu nkomoka ni muri komini za hariya hepfo mu majyepfo y'igihugu harimo ikomini yavuyemo abasore barenga 1500 please one komini komini imwe bajya mu ntambara banyuze Burundi ushobora kumbwira ko abo bantu 1500 bavuye mu miryango ingana iki koko nese iyo miryango yarigiye iravuga iti hari abantu baducitse kandi ntabwo bagiye mu bintu mu buryo bwiza aha ndahita mvuga ko umuntu atakwemera ko intambara FPR yateje ari legal ngo tuwe twemera ko ibyo yakoze byose yari byari justifiye noneho rero le consequences zabaye ntabwo FPR yagomba kutaba responsable n'uwo muntu wese rero wavuye mwaho ngaho akajya ku rundi ruhande akajya kurasa abantu bari basanzwe babana mu mahoro ahubwo akwiye gushakirwa irindi zina ntabwo agomba kwitwa umucika cumu ahubwo ni umutera cumu niko umuntu yagiye niko nabivuga twe rero gushaka gutsimbarara ku kuri kwacu kugira ngo tudefende icyo twakoze ibyiza niba twarakosheje nitwikishe bugufi dusaba imbabazi abanyarwanda n'abantu beza cyane bazaziduha noneho tudohorera abantu twe kujya dutinda mu bintu by'amakoni bitari ngombwa twita amazina tukope muri za dictionnaire ngo genocide ukagenda ugasanga genocide bavuga muri dictionnaire ntabwo ikuye n'ubwicanyi bwabaye mu gihugu ariyo mpamvu ubu mu by'ukuri antronu ntabwo abantu twese tubyumvikanaho wowe nk'umuntu uvuga ururimi rumwe n'urwa FPR iyo muri mu kiganiro cy'isaha nawe ijambo genocide arisubiramo nk'inshuro ijana amfite ikintu byitwa ko iriya genocide ntabwo inemewe rwose kubera ko ukuntu bayisubiyemo ukuntu bayicuruje ni nko gutsindira inka yanze burero twa dukwiye kuzagenda tukareba ibintu byabaye mu Rwanda niho tuzabona ukuntu par exemple FPR yari yashyizeho administration parallele igihe yarabibonye hari mu za example nabonye aho bari bafite amazina ya ABC bazita za prefecture ari amazina yose bakoresha ubu ngubu intara iki ibyakoreshwaga n'icyo gihe intore byakoreshwaga n'icyo gihe za raporo zarabonetse
ubwo so wavuga ngo abo bantu bagiye gufata gukora ubutegetsi kandi abaturage babareba abo bikorezaga amasasu abavuna bakibaza batese biniri iki muri buka wa mupadiri wikorera amasasu hakurya harya mu bunyambiriri etc noneho tuvuge n'abandi bagiye bapfa bikitwa ngo ni ubutegetsi bwo mu Rwanda bwabishe bagatabazi bahagapyisi bande yandi turebe biriya bintu byabaye mu bagogwe turebe biriya uhinda tongo na kaduvayo ni ibintu bikomeye cyane bigomba kudusaba twebwe abanyarwanda kwicara hamwe tugasiba ari amateka yazanywe n'abantu bazanya kavuyo tugatangira ibindi bishyashya nibyo ro bya ngo harya twabyisengwe ngo tucika cumu nabyo bizagirwa inyito yabyo bikurikije ntuze context kwimeze nyabu na franchement ndasaba cyane cyane abapolitisi bari hano ko numvise bivuga ko bahari nimwongere musubire mu bintu murebe ko abaturage buya barabareba impamvu batanabirukira ngo baze babayoboke banyu ntimugire ngo ntibabagaye ibyo mukora so nukuvuga rero ko izi biganiro tuba dufite ni byiza ariko twari dukwiye kujya tubivamo ikintu cy'utwumvise kubu ntabwo numva ko umuntu wafashe umugambi akajya gutera ahubwo yateje ingorane famili ye niho rero haturutse n'ijambo ibyito kuvuga ngo bise abandi ibyitso ngo ibyo ngo ni ibintu ngo byo kuvangura ngo ni jenoside itangiye franchement nuri se wagira ngo reka kiriya gihugu twari tukirimo bamwe ntabwo turi abana aho twasangiraga mu kabari ibyo babaga bavuga twabaga tubyumva nafatishije ariko rero byari bihari nk'uko ibyitso byari bihari FPR yari yaracengeye ku mugaragaro n'ikimenyemenye ni ukuntu wabaye rokirite wari ukwiswe n'abantu bacengeye bagambanira igihugu hanyuma rero biranga bakoze bica abantu ngo barabahisha bica abantu se bahisha bagira ngo ntibaba bapfuye impunzi za nyacyonga ibintu byose akaduruvaye iki ndagira ngo abantu dushikame twemere ko haba akandare muri kiriya gihugu dushaka ukuntu tubona igisubizo tutagiye gukina ku magambo y'amafuti ukoresha ugira ngo uyiboneze avantage aho utabibona ko umuntu yitwa ashaka kwitwa umucikacumu kugira ngo akandagire abandi ntituyobewe ko ubucamanza bw'agacaca bwakozwe kuri icyo kintu cyo ahubwo hari jenoside itafite izina rikomeye cyane hari uwayise ngo super jenoside ntabwo nshaka gukina kuri ayo magambo ahubwo nayita jenoside rampa itigera inahagarara iriho iyo yanatangiye muri 90 aho mugani koko igikomeza n'ubu ngubu iyo ntinavugwa ukumva umuntu ngo iyo ngo yemejwe na nasuzi ni ngo nasuzi ni se nibandi si bariya se bakoreshaga bariya babahaye intwaro kugira ngo batere bakabashakira n'iyindi ntwaro kugira ngo rebe urusyo bagereka ku bantu barwanyaga ibyo bintu byose tugomba kubishyira ku mugaragaro s'il vous plait ku buryo rero iyo tuvuga aka gace k'iri jambo ni ka gatwe ka iceberg kaba gafite ibindi hasi tunko narabandi biyita ngo nene ngo nabamodere ngo nabaki ibyo bintu byose ni ugushaka ko amagambo yo kugira ngo mwipozisiyone politikoma ntabwo ari byo ndagira ngo rero franchement tugerageze ahantu dusashe inzobe wa mugani nka kwa kundi bajya babisaba hanyuma tuvugishe ukuri uko kuri niko abantu niko gukenewe niko kuzatuvana ibuzimu kukazatugeza ibuntu murakoze cyane yenda ashobora no kutaza kuba mpari mu myanzuro ariko muze kumbabarira nzabyumva ikindi gihe murakoze urakoze Minani oya ningiye ukurikira Minani hanyuma Gasana bo yewe nagira ngo mpere kuri icyo umuvandimwe arangirijeho ubundi hano tukaganira kuri context y'umucikacumu muri jenoside yakorewe abatutsi niyo mpamvu nge nirinze kujya ku byadukorewe twebwe bo mu bundi bwoko uyu mugabo arimo gukoresha nyine terme ya jenoside rampa naryo ni ijambo ryakumvikanisha ibintu waryita super jenoside cyangwa hyper jenoside n'andi mazina nk'ayo kuko birenze ukwemera bo ibyo rero uyu munsi ndasaba simeho ko yazadushakira ikiganiro nacyo kivuga kuri ibyo kuko uyu munsi turaza kuza kwibanda gusa kandi nako byanagenze kuri iyo jenoside nyine iyo ku gihande kimwe bo ndavuga utuntu dukeya nihuta ikintu cya mbere nshaka kugaragaza ni uko ubundi abatutsi bahoze mu gihugu abo ngabo barokotse barimo ibyiciro bitandukanye
ntabwo bose ushobora kuvuga ko araba rescapi. Iyo rwose ni principe imwe. Kubera ko niba for example njyewe nkurikije na position y'ishyaka ryacu aho duhagaze, tuvuge nk'abantu bafite ibikomere by'imikoro, abafite ibikomere by'ayo macumu byizuza grenade, abo ntaba rescapi. N'ibintu byumvikana, abantu bari bihishe mu mapfo, abantu bari bihishe mu mibyuko, abari bihishe mu mfunzo, abo ngabo bari mu gihugu nyine ibintu biva ya ndege ya imaze guhanuka muri ya context twavugagamo ko evenement ya bisi imaze gukora accident urwo ni rwa Rwanda rwo muri 1994 indege ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Juvenal imaze kugwa. Abo bantu bari mu gihugu cyo gihe nuruva gusenya, hanyuma abantu ku gihande kimwe ni ukuvuga twe tuvuga ko ari interamwe kuko ntabwo tuvuga ko ari abahutu bose, babiraramo barabica. Ariko tugaruka nanone ku rundi ruhande, kuba hari umututsi warokotse muri kiriya gihugu nuko ku ruhande hari umuhutu wamurokoye, kandi benshi barabyibagiwe nyuma y'intambara, kuko twagiye tubona ingero nyinshi ndetse uhereye kubo umuntu yabaga yararokoye nibo bagendaga kumushinja muri gacaca, nibo bavugaga ngo ese ngo uyu nawe ngo aracyahari ngo uragarutse, waba uvuye nko muri Kongo abatingitingi bati nawe uragarutse, kandi ntacyo bamutwaye, wenda baramugemuriraga waragiraga gutu. Ubwo rero no kuvuga ngo societe nyarwanda, bakunze gukoresha iryo jambo ngo societe nyarwanda igeze habi cyangwa yageze habi cyane, rwose mwemere tubivugisha ukuri dusasa inzobe, kuko akababaro ka buri wese, akababaro k'umututsi, akababaro k'umuhutu, akababaro k'umutwa, yewe n'abanyamahanga, kuko hari n'abanyamahanga bapfushije muri kiriya gihugu kandi nabo imiryango yabo irababaye. Ubwo rero mbere yo kubanza kumva ko ngo wowe ubwawe ubanze wumvishe akababaro kawe, ese wabanje ukishyira mu mwanya wa mugenzi wawe, waje kwishyira mu mwanya wa wa mwana wa undi simeye yatwibutsaga ko hashize imyaka 20 abantu bamwe bahabwa za avantage zirenze urugero, abandi ari banyagupfa, abandi bagomba kugenda bubitsa imitwe, abandi bagomba gusaba imbabazi ku ngufu, abandi bagomba gucengezwamo ko base na basekuru bari bafite ideoloji, ko iyo ideoloji nabo abana babo bayose mu mashereka. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Aha rero tukavuga tuti ikibazo muraza umugani w'abanyarwanda uvuga ngo umwere uturutse bukuru. Njyewe ntabwo nemera ngo nasime aho yavuze ko ikibazo ntabwo ari FPL, ntabwo ari Kagame, n'ubundi kiraza kuza kugaruka hahandi, kuko ihaza kuba hariho politike nziza, politike yunga abanyarwanda, politike yo gusasa inzobe nk'uko umuvandimwe umbanjirije abivuzeho, politike yo kuvugisha ukuri nk'uko mu isangano mu ishyaka ryacu tuyishyize imbere. Kuvugisha ukuri ariko atari bya bindi byo kubanza kugusasira ngo reka tubanze gudusasira ukuri ngo hari byitso ngo hari 59 ngo bamwe ngo twagomba kubuza igihugu ngo igihugu cyari kiboshywe, hari ubundi buryo byashobora gucamo bidaciye muri iyo ntambara ivusha amaraso, kandi ngira ngo izo nzira ntabwo bigeze bazigerageza. Bo ibyo rero nkavuga nti abatutsi bari mu gihugu ubu ngo ikibazo nibo giturunaho, kuko nubundi babaye iteme, babaye ikiraro FPL yambukiyeho na nubi cyambukiraho, kuko iyo genocide yabakorewe nirimo gucuruzwa hanze hangaha. Nabitangireho mvuga ko politiki y'u Rwanda ubu ngubu ishingiye kuri genocide. Bo wenda tugarutse ku kibazo cy'umwihariko, ikibazo kireho umuvandimwe turi kumwe mu kiganiro akishuri, nge numva atari ibintu byo gutindaho cyane, kuko ari ka politiki we arimo arasobanura ibyase agasobanura iby'umugore Simeo Nyihanga. Minani ntabwo ari ka politiki ye, ntabwo, kuko ni ka y'abantu bose bari bameze gutyo baje bari muri FPL bareka ama statut n'ishema ryinshi cyane ngo statut y'ubucika cumi. Ibyo rero ntabwo ari ka politiki ye, ntumuvuge ngo ntabwo dara, hari benshi bameze ko reka ngo subize rero. Hari abatutsi bitwa ko bacitse ku icumu, tuvuge nko wenda tuvuge yari nk'hariya Kigali mu mujyi, hanyuma indege iraguye baratangiye bahiza umuryango we, arafunze anyuza za Gitarama, anyuza Gitare, aramutageza Burundi. Uwo muntu
wahunze akava mu Rwanda mu gihe ubicanyi nyirizina kuko buri anari amatariki nkeka ko abantu bakwiye kuza azasubirwamo nitugira amahirwe tukabona umwanya w'uruvugiro na politike nziza tugashyira ibintu ku murongo umuntu wafunze indege ya Byarimana imaze kugwa ubwicanyi koko burambanyije bugaragara ko abashakishwa ari babandi bavuriye kuri cya kintu nk'uko biri defini mu itegeko rya Geneve ryo mu 1948 rivuga genocide icyo ari cyo n'abayikorerwa n'icyo babahuje uwo muntu akava mu Rwanda agafunga akabona ko ubuhungiro ari aho ngo muri FPR uwo muntu yitwa umurescape ariko ko yitwa umurescape ntibimukuraho ko ari umwicanyi ko nawe yaje kwica abantu kuko hari n'abantu baturumbutse mu mibyuko bamaze gufata agatege birara mu mafuto bararimbagura ngenze umusore twabanaga ibutare yahoraga mbwira ngo ariko minango uraho ariko ushami nango ngo vraiment ngo ndagukunda ntese shaho nkundira iki arambwira ati yewe ati minana ati rwose uri umwana mwiza atari kowe ati gutyo avuga gutyo noneho nza kuza kumukurikirana mubaza impamvu avuga gutyo ntabwo mu byukuri ko ari ukunkunda ahubwo yari yarishe undi muntu witwa Minani wimusambira noneho uko yambonaga buri gihe yambonaga uwo Minani yishe kandi uwo mwana n'umurescape yahabwaga uri kumva iza avantage zose twavuze afite n'umwanya mwiza ubu ngubu si ngombwa kuvuga amazina ye ni ukuvuga ngo abarescape kuko umuntu ari umucikacumu ntibishobora kumukura ku bwicanyi ntabwo nshaka kubivugira ku muvandimwe w'ishuri kuko we dosiye ye arayisobanura akayivuga ni byiza ko atubwira ati abantu nge nta bantu nyishe bizagira igihe bizagaragara byose reganje numva abantu batajya kuri ka particulier ahubwo twabireba muri context general indi context general nshaka kugarukaho ni yuko hari abatutsi bishe abandi batutsi abo ngabo yavugaga bari mu ntera hamwe ariko abo ntibakwiye no kwitwa nubwo bari mu gihugu imbere kuko twabanje kuri context global yo kureba ese abatutsi bari mu gihugu imbere bose bashobora kwitwa abacikacumu yego ariko harimo za exception ni izihe nizo turimo kugenda tubona umuntu wihutuye niwe ari kwihutura niba yarigize intera hamwe sinzi uko nabyita akayirara mu bandi batutsi akica kugira ngo we ngo yiproteje uwo muntu ntabwo ari umurescape uwo muntu ni intera hamwe nk'abandi uwo muntu ni umwicanyi aho ngaho uvuze Minani ntabwo abantu ntabwo bicaga kubera ko ari abahutu ngo umuntu ngo noneho yagiye kwica ngo umuntu arahamwe ngo wenda ari uko yihutuye ibintu nk'ibyo ntabwo bicaga kubera ko ari abahutu niba ari imitwe yabikoze nibyo tuzageraho ubutaha tuvuga tuti genocide yakozwe n'abandi hakibaye goreka nkunganire icyagaragaye nuko umubare munini mu ntera hamwe bari abahutu buretse ibyo ngibyo tuzabijya muri cyo gituma mvuze ndi ibindi mwumvikanisha nibyo nicyo gituma mvuze nti ibyo tuzabigarukaho mu gice cya kabiri twateganyije cyo kuvuga abishe ni bande twumvikane mu ntera hamwe hari harimo amoko yose n'abatwa bari barimo n'abanyarwanda bashobora kuba barimo ntabwo rero mwavuga ngo ni abahutu ngo cyangwa ngo uyishe ari umututsi ngo ubwo ameze nk'uyu yari yihutuye nk'aho abari bari kwica bagomba kuba ari abahutu noneho abandi bagomba kwicwa ari abatutsi kandi abahutu bica abahutu abatutsi bica abahutu abatutsi byagaragaye ntabwo mushobora guhindura amateka Abdallah ntabwo naguhaye ijambo urarisaba njyewe ntanga ijambo ndagurura ntabwo ari wowe ugorora nimundeke mundangize wumvise ntaganzwa uri kuvugira muri telefone funga microphone reka Minani akomeze naho nagororaga gusa kugira ngo muhibuke kuko muri langage naho yaravuze ngo niba ari ukubera ko bari barihutuye ngo kugira ngo bashobore kwica ibyo bikemplika yuko bicaga ari uko ari abahutu kugira ngo ujye kwica abatutsi wagomba kuba uri umuhutu ibintu nk'ibyo kandi abahutu barishe abatutsi barishe byose bica abatutsi bose bica abatutsi kuko nasobanuye ko mvuga nti niyo hari abatutsi barokotse nuko hari abahutu babarokoye kandi ni ukuvuga ngo niho hari abahutu babarokoye ntabwo abahutu bose bagiye mu bwicanyi ikindi kandi porusantaje ntoya kuko twemere ko mu moko yose harimo abicanyi hari abatutsi bisha abandi batutsi hari abatutsi bisha abahutu hari abahutu bisha abatutsi hari n'abahutu bishe abahutu bene wabo ariko ndatsindagira ikintu kimwe tunemera no mu ishyaka ryacu ntabwo abahutu bigeze bakora inama
ngo bakore inama bemera ngo umugambi ngo bavuge ngo rikumwe ngo yemwe basha ngo mureke tujye kurimbura abatutsi uwo mugambi nta wigize ubaho so ni nayo mpamvu genocide yaba yarateguwe yabitarateguwe yaba yarateguwe n'igihande cyawo cyo kwa Kagame ntabwo ikwiye kugerekwa ku bwoko bw'abantu kuko abafutu ntabwo bigize bacura umugambi umwe ngo twicare mu nama tuvuge ngo cyangwa se ngo hari umuntu uduhagarariye witwa umwami wa hutu cyangwa se perezida w'abahutu ngo twamuhaye uburenganzira bwo kugira ngo afate ibyemezo mu izina ry'abahutu noneho bategure umugambi wo kwica abatutsi ibyo ntabwo byigize bibaho bo nkanagaruka no ku kintu rero cyo kubisirivivu niba example mvuze nti ngiye minani uyu munsi none narokutse ubwo nuko ntashaka kuza kubivanga reka wenda nivuge ku kubindeba niba narokutse ibintu byo muri Kongo Thomas ugarutse nge umwana wanje ntabwo azitwa umurescapi ariko ubu ngubu mu Rwanda ikiriho murazi ko ibi bintu bimaze imyaka irenga 20 turazi neza ko hari abana bari mu mashuri yisumbuye bafite munsi y'imyaka 20 bafite munsi y'imyaka 19 bakirihirirwa na cya kigega bagifata amafaranga y'urescape umwana ntabwo ari rescape umwana ntabwo ari gucika cumu ibyo byose tubyumvikaneho niyo biza kugenda gutyo na Kagame bari umucika cumu Kagame ntabwo ari umucika cumu Kagame yari afite intwaro arwana so, Kagame ntabwo bimugira umucika cumu Kagame yari hanze y'igihugu ni umuntu wari ufite intwaro yica abantu ayoboye ingabo zica abantu ntabwo akwiye kwitwa umucika cumu icyo ngicyo rero ngira ngo niho twebwe tunahagaze nk'ishyaka ryacu ubwo ibijyanye genocide yakorewe abahutu tuzabigira umwanya wabyo kuko ubu ngo batari cyo kiganira uko nkeka bo kubgawe Abdara akwiye kwiyita umucika cumu nubwo ari ka particulier bwose kubgawe kuko hari yanabyumva akwiye kwiyita umucika cumu bo wa genocide nkeka ko biterwa n'igihe yaviriye mu Rwanda ubwo nakimbwira neza ubwo tuzabyanariza neza tubireba ariko muri izo ko kategori navuze kategori ya mbere oya Budara yagiye mu nkotanyi mbere yuko zinatera u Rwanda noneho ziteye u Rwanda afatwa mu byitso na se noneho muri za 92 ajya muri asubirayo ajya kufatanya nazo na se barajyana ise bamukubita gafuni kutamwizera inkotanyi noneho Abudara arakomezanya nabo kugira igihe batsindiye asanga ngo nyirarume cyangwa se mwene nyina baramwishe ariko umugore n'abana ni iki byose bo bahari noneho waravuga ati nge ndi umucika cumu yabivuze hano wibihunga rero icyo kibazo nibishobora kugisubiza nge ndabona kaye ibarwa muzo twabara mu bacika cumu ntabwo nyansi nkinya gusubiza ibazo nk'ibyo kuko twebwe mu isangano twiyemeje kuvugisha ukuri kose kugira ngo dukize societe nyarwanda ndacyo gusubirisha urundi rugero mukuru wanjye witwa Nzungizi yarari kwa babyara bacu inyamirambo bamusanga aho ngaho yasaga n'abatutsi bavuga ko bo kubera ibyo by'imiryango n'iki aricwa ntabwo ndi umurescapi wa genocide mukuru wanjye yishwe muri iyo genocide y'abatutsi nge ntabwo ndi umurescapi wa genocide nuko ngo ntahigwaga Abdara niba atarahigwaga aba yari ari hanze Abdara se kimwe n'abandi bose bameze gutyo ubwo yakitwa umurescapi gute ariko Abdara niba we yumva yaravuye mu Rwanda afunze genocide bitewe n'igihe yaviriye muri uko kwezi kwa icyo gihe periode ya genocide icyo gihe yahavuye muri 92 ikitwa rescapé yabivuze ejo bundi nawe uhari niwe ho wavuze nyuma ye ni ukuvuga rero ntabwo ari za hypothèse nicyo gituma ari ka concret y'umuntu wariho ari muri FPR afatanya nazo hanyuma FPR ikamwikira umuntu we akaja kujya ibyo abariskape ngo ni umucika cyo. Abare FPR gusa nyiciye umuntu ni ntera hamwe zanyiciye abantu. Yee okay. Ndabwo nyine numva ahubwo ari umuriskape ku mpande zombi kuko niba FPR oya reka dutandukanye ikintu cyitwa abariskape. Ofete hari abantu baturuka mu miryango yabacitse ku icumu. Imiryango rwose yabacitse ku icumu iyo nayo iriho. Hakaba n'abacitse ku icumu bwabo. Gucika ku icumu gusurvivinga ni ukubaho nyuma n'ubuzima nyuma yo gucika
ikintu ya evenoma twavugaga y'urupfu rukwegereje rukomeye bo abudari byo byose ntabwo hano twaje kugira ngo tujye mu rubanza rwo kureba no muri escape pas muri escape nge numva arika twazaganira nk'amashyaka yacu kuko twebwe twiyemeje kuvugisha ukuri akadusobanura neza noneho tuka kuko hari ibintu context yo kuri radio si ngombwa ko abantu baza hano baje kugira ngo bacagagurane ngira ngo azabidusobanura neza tumubwire reza rigima zacu ariko nta nubwo ari natwe dukwiye kuzana bene zo manza nta nubwo ari yinga ko bijya mu mashyaka ni ibintu bifite logique twa nifite cyatumye naturutse ruhande umuntu umwe uwo bireba ku giti cye umwe nk'umuntu ntabwo ari ngombwa ko tujya donc il faut ko abantu bamenya za principe bagenderaho reka nk'ijambo gasana ngari Icyo cyari gice cya gatanu kibyavugiwe mu rubuga rwa twese rwo kwa gatatu tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2014 rwibanze ku kibazo cy'ingutu kijyana na statut mvanguramoko y'ubucika cumu abatutsi bagendeyeho mu Rwanda muri iyi myaka 20 yose ishize mu kuryamira kubangamira no gukama abahutu abatwa n'abandi bene gihugu biracyaza iyi ni radio ijwi rya rubanda